murakoze. Icya mbere ririya jambo iryo yavuze, icya mbere kirimo ni agasuzuguro, gusuzugura abanyarwanda. Kumva ko wahamagara abantu ukabavana mu ngo zabo, ukabavana ku kazi kabo, abafite akazi kabo ntibagakore, umwana wagiye ku ishuri akaba yenda atari bumwakire mu rugo ngo amugaburire, ufite umurwayi kwa muganga ntajye kumusura, ukabiriza ku izuba ry'igikatu ry'ukwezi kwa karindwi mu Rwanda iryo muzi, none ukaza kubabwira ngo ibizava muri aya matora turabizi twarayarangije. None se uretse gusuzugura abantu, ubwo urumva ko aba yabahamagariye iki? Kubabwira ko bagomba kuza bakaza mu byarangiye, ni ugushaka kubwira abanyarwanda n'ababwira cyane ko ari abaswa, kandi ko umwanya wabo n'igihe cyabo nta gaciro abiha, akumva yabahagarara hariya gusakuza kuri ishongoro. Ariko niyo referendamu avuga ni referendamu ya mwenda kandi umwenda. Abanyarwanda yenda benshi basoma ururimi rw'icyongereza, iriya referendamu ntabwo ari referendamu y'abanyarwanda, ni ikintu cyakozwe na Andrew Mwenda. Yarabyiyandikiye, arabyandika, agaragaza ko ngo we Andrew Mwenda ngo mbere hose ngo yarateguye ko Kagame uko azagomba kujya mu zabukuru, ngo ni Mwenda wabiteguraga. Ngo ageze aho ngaho ngo arahindura, ngo yicarana n'umugore wa Kagame, nabyo arabyandika, ngo bumvikana ko Kagame azakomeza ku butegetsi. Akongera akakubwira ko we ari we ajya guhamagara abantu akavugana nabo akababwira ibyo bagomba gukora. None se Serge, igihe igihugu nk'icyo ngicyo gitekererezwa na Mwenda utari n'umunyarwanda, uzi neza ko Kagame nava akora ako kazi, nawe akazi ke kazaba karangiye mu Rwanda, uwambaza ngo kabarebe aba muri icyo gihugu, isi habamo Nyamvumba, bavuga se ngo babamo Ibingira, isi bavuga ngo babamo executive committee ya FPR, nta kibaho. Ni ukuvuga ngo icyo Mwenda atekereje ari Kampala nicyo kigomba gukorerwa mu Rwanda, kandi ubwo akabikorana na Kagame yicaranye n'umugore we. Ni ukuvuga ngo abanyarwanda mirimo kuba byose nta ruhare na rumwe barigizemo. Ariko n'ikinatangaje ni n'isoni nkeya, aho umuntu w'umunyamahanga yaza akavuga ngo ni jyewe wapangiye abanyarwanda gukora ibi ngibi. Mwebwe abanyarwanda nta ruhare mwarigezemo, akajya ariya akabyigamba, none abanyarwanda bose bakumva ari byo bagomba gukurikiza. Ni igitangaza, ni akababaro, ni n'agahinda. Urumva ko ibyo bintu bishobora kuba ku banyarwanda, bakumva ko noneho ibintu biva hanze bakaza bakabibaturaho muri ubwo buryo, bakagera bakanabyigamba, noneho n'undi muntu akongera akabahamagara akabiriza ku izuba, twabwira ngo bizaba mu matora ngo turabizi. Bitabaye se ibyo ko babizi, ibyitwa ngo ni opozisiyo nk'uko mugenzi wanjye Emmanuel Hakizimana yabivuze, opozisiyo ntabyo ihari. Ntabwo ushobora kuvuga ngo muri PL ngo PSD, none ukavuga ngo uri muri opozisiyo, kandi noneho urimo gushyigikira umukandida mukwiye kuba muhanganye. Abo yarabashenye, asenya civil society organizations zose, imiryango itegamiye kuri leta, asenya amasindika yose yakabaye arwanya biriya bintu nka biriya biri hariya. Igisirikare aragifata gishyira mu mufuka we, leta yishyira mu mufuka we. Ni nayo mpamvu avuga ko ibizavamo byose abizi, kuko niwe yibwira ko atekereza abanyarwanda, kandi abanyarwanda aho bageze ubu ngubu nta jambo na rimwe bakigira. Ijambo bararibatse, igihugu barakibatwaye, ubu rero ahasigaye ni abanyarwanda gushyira akabo. Ariko noneho wari umaze kumbaza uti mwebwe mu ihuriro mukora iki kugira ngo noneho n'ibyo bintu bishobore guhinduka? Serge ubaburiye RNC kuza no mu nama nyinshi za biro politiki, nta munsi n'umwe RNC igeze ihwema kugira ngo turebe ko twahindura ibintu birimo kubera mu Rwanda. Ibyo tubikora buri gihe. RNC igihe yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe mu mwaka w'ibihumbi 2010 urangira hafi 2011, uko yari imeze ubu ngubu ntabwo ari ko ikimeze. Dufite abaduhagarariye hafi mu bihugu byose by'i Burayi, muri Amerika, muri Canada, muri Australia,
no mu bihugu byo muri afurika no mu karere dutuyemo. Maze igihe abantu bavuga bati abantu bakora iki, bakwiye kureba n'uko iryo shyaka cyangwa iyo organization uko igenda yiteza imbere. Ndibwira ko RNC hari byinshi yenda yakabaye ikora itarashobora kugeraho, ariko hari byinshi cyane igenda ikora irimo kugeraho. Ariko rero hari icyo bidusaba nk'abanyarwanda. Bidusaba iki? Bidusaba kwitanga commitment ihambaye, kuko buriya ku isi cyangwa no muri struggle uko challenge iba ari nini ni nako risks zabyo nazo ziba nyinshi, na sacrifice cyangwa kwitanga nabyo niko bimera. Kandi koko muri RNC ibyo ndabivuga, abantu barabizi, muzi neza ko dufite ibitambo, hari bagenzi bacu bamwe takiri kumwe nabo kubera izo mpamvu zimwe zo kugira ngo dushobore guhindura ibintu bibera hariya. Akaba yatanze ubuzima bwabo cyane cyane mu kugira ngo bubake n'izo nzego zimwe narimo kubwira. Ikindi kumenya ko tugomba gutanga umwanya ushoboka wose, tugashyiraho umwanya ushoboka wose, noneho tukashaka n'amikoro kugira ngo ibyo byose bikorwe. Kandi ibyo byose RNC irabikora. Ikibazo rero yenda cy'abanyarwanda bashobora gutekereza nuko bakwibwira ko twagendera kuri gahunda ya Kagame, kuko agenda kuri gahunda yo kwiba amatora, yo gufunga abantu no kubica, no kumva ko ibintu bimwe ashaka kubikora kugira ngo abanyamahanga babyemere. Ko ntabwo ibyo tuzagenderaho. Tuzarwanya intambara dushingiye kuri gahunda yacu, ku bushobozi dufite no ku bwitange bw'abanyarwanda turi kumwe nabo. Kandi nkaba nshaka kugira ngo mbonereho gushimira abanyamuryango ba RNC, nashimira n'abandi benshi cyane cyane n'abari mu karere bitanga buri munsi bamwe tugenda tunatakaza ko ibyo rwose babyitabiriye. Ariko kandi bisaba ko dukoma no kongera gushyiraho ingufu, kuko n'uwo nguwo uvuga ibyo iyo haza kugira umuntu umubaza muri 85, 86 batari ko wowe uzaburiye, ntabwo nzi neza ko yari azi ko ashobora kuzaba ari hariya avuga biriya. Ibyo rero niko bigomba kumera. Ariko n'ikindi tukishyiramo tukamenya ngo noneho ubu ngubu ubutegetsi buriho uburyo bwose bwashoboka bugomba kubukuraho. Abantu bose bakwiye kumenya ko iriya babukoresha uko bwabuteye uko ariko kose, ubu ngubu mu by'ukuri bwose buri rigo, kuko buriya butegetsi buri hariya nta gaciro na kamwe bufite. Maze rero sinzi ikibazo cyawe niba gisubije icyo warumbaje uti ubwo mu ihuriro murumva mwakora iki. Ibyo dukora ndabikubwiye, bimwe urabizi, ariko noneho yenda kuba rero utabizi ndabibabwiye. Turimo kwiyubaka, tugerageza kwiyubaka, kandi buri kwezi uko kugiye gutaha niko ingufu za RNC zigenda ziyongera. Ariko uretse n'iza RNC hari n'abandi dufatanije nabo, cyane cyane abo mu P5 dukorana ibintu byinshi cyane, kandi nabo mbona bari determined. Ndabona mu atari kera cyane, bishobora gutinda, bishobora gutebuka, turaguzayishyiraho kalenda azaba yibeshya kubera yuko turagoyo ugomba kuyijyamo, ugatanga ibishoboka byose, ugasunika kugeza ubutegetsi bubi bugomba kuviraho. Murakoze. Urakoze cyane General. Igisubizo ndakizi, ariko nk'uko umunyarwanda nyine avuga ati bashaka kwiyumvira ibyo mukora cyangwa mubwira abanyarwanda. Hari abanyarwanda ushobora kubona uyu munsi akakubwira ati icyizere cyayoyotse kuko ndareba ngasanga uyu mugabo uri ku butegetsi Paul Kagame ntawe azajya, kandi ari wowe urabimbwira, ari Hakizimana murabimbwira ko ntabwo ari politike gusa yamukuraho bitewe n'uko mutubwira nkaho uti kuva 98 waramubonye. Aha niho politike y'ihuriro igomba kuziramo, ikaza itiha icyizere wa munyarwanda wacitse intege, wa munyarwanda uvuga uti uyu mugabo usuzugura abanyarwanda, ubanika ku zuba, uzababwira ngo ibizavamo arabizi, iyo kampanye ni iki, ayo matora ni iki. Aho niho mbashaka kumva niba koko garantuha umuturage cyangwa ihuriro umuturage ko politiki turimo, politiki mukora cyangwa dukora ifite umusingi, kandi bitinde bitebuke umunyarwanda azabohoka. Ukongera nanone uti struggle nta murongo igira, nta deadline. Ibyo ngibyo ku munyarwanda usanga bigoye kubyumva bitewe n'agahinda na za ntimba na za mpfu na bya bitambo. Aho niho numva ko twakongera tukagaruka tukashimangira. General Kayumba, abanyarwanda bibaza gutyo, waba wumva ari uko birengagiza struggle cyangwa nuko baba babaye igihe kirekire?
ikibitera cyane cyane ni uko kugira ngo abanyarwanda rimwe na rimwe hari hisitwari y'abanyarwanda itagaragaza participation cyangwa abantu mu kujya muri struggle, usanga rimwe na rimwe batarigeze bagira ikintu cya demokarasi cyatuma noneho abantu bashobora guhaguruka ngo barwanye ubutegetsi bwa cyami. Ndibwira ko bwashobora kuzagumaho n'imyaka myinshi cyane yenda iyo bataza kubaho abakoroni bamwe baje kuza bakigisha n'abanyarwanda bakamenya ubwenge, yenda bakaba baranabafashije no mu kuvana ubutegetsi bwa cyami. Ubutegetsi bwa Kayibanda bwagiyeho bwaje kuvanaho na kudeta, ntabwo bwavuyeho mu buryo bwa demokarasi. Habyarimana nawe yavuyeho mu buryo bw'intambara. Abanyarwanda rero nta munsi n'umwe, nta gihe bigeze bagira participation no kwikuriraho ibyo bintu biba bibabangamiye. Ibi rero nibyo turimo gukora ubu ngubu kugira ngo ubutegetsi dushaka kuzagira ngo buzajyeho buzatandukane n'ubwo butegetsi bwose. Ubwo ni ukubwira ni uko hagomba kuza ikintu cya participation, abantu bagakuraho ikintu cya cooperation, ikintu cyo kumva ko bagomba kumvira ubutegetsi kandi bubabangamiye. Ibyo rero bishakisha kwigisha, bishakisha ubwitange no kugira ngo abantu ubagaragarize. Ikindi ni ukwemera ibintu bitari byo, aricyo cyitwa submission. Icyo kintu abantu bakwiye kukirwanya, noneho no kugira ngo uhangare n'inzego zimwe zikubangamiye. Ibyo buhoro buhoro biraza mu Rwanda. Mwahoze muvuga abafungwa nka Victoire Ingabire, amaze imyaka koko afunze, ariko rero disobedience ye ntabwo ushobora kwishyira hariya ngo yiragirwe, cyangwa ari mushahidi na Ntaganda cyangwa n'ubu ngubu na Diane Rwigara n'uriya Gilbert mwene data. Biriya birakugaragariza ko buhoro buhoro ibintu bizakorwa. Ariko natwe ubwacu, nawe ubwawe Serge, wagiye mu Buholandi baragukubita, bakwaka telefoni, bashaka kukwica, kutigeze se uva kuri radiyo itahuka uvugiraho buri munsi. Hari n'abandi bagenzi bawe tuzi barashwe, abandi bagiye batera ibishyo, ntibigeze bareka gukora akazi ko bakora. Ibi rero bigaragaza ko resistance ubwayo bizagenda yiyongera. Igihe yena nkubwira nti turi muri RNC, ariko dufitanye n'abandi dufatanije nabo nka P5 ubwo turi 5. Izo ngufu zishyize hamwe turasunika ibintu bigakunda. Abantu rero bacika intege. N'ubundi no ku rugamba, kera tukijya ku rugamba twazaga tugenda ugize nka Gisoro, warero umusozi wa Muhabura uri buzamuke, abantu bamwe mwajya kugera hagati kandi yari afite ingufu ukabona ricaye koko acitse intege, bamwe na bamwe akaborowenga akaba yagwa naho. Ariko undi yaribwiraga mu mutima we ati uriya musozi byari byose ndawugera hejuru, ukazamuka gerayo, ukongera ukanamuka, ukongera ukazamuka n'ejo. Abantu rero mukorana, hari bamwe bacika intege n'ibyo koko, ariko umuntu ukwiye kumva neza icyarwanira z'impamvu, nta mpamvu ukwiye gucika intege. Wacika intege hari ibindi bitambo birenze, yenda ugacika intege uvuge ngo uri muri Canada. None se niba ucitse intege uri muri Canada, uri mu Ruhengeri we bigende gute? Cyangwa yenda undi ushobora kuba ari yenda muri Uganda cyangwa yenda muri Congo. Aho rero bigendera mu kintu kimwe icyo mbona. Icyambere kumva ngo ibintu bimwe bizakorwa na ba runaka, noneho yenda wowe ukabura urategereje. Icyo nicyo gishobora kubiza niba ushobora gucika intege. Kuko uramutse ucitse intege, uzi neza ko ugomba kurwana nawe wowe akora munsi ku munsi, icyo cyaba ari ikibazo. Ikindi cya kabiri igishobora gutuma abantu bacika intege ni uko batari bafite gahunda zabo, bari muri gahunda za Kagame zo kumva ngo 2017 azavaho, none ukishyira muri wa munyenga wo kuzumva ngo azaba yaravuyeho, noneho yenda hazaza n'undi. Igihe wari muri uwo munyenga koko ucika intege ukaba frustrated, ariko igihe wari ubizi ko ugomba kumurwanya, ukwiye kwitegura kumurwanya kuzamuvana 2010, 2011, 2017 na 2019 cyangwa na 2018. Igihe rero urwanya intambara, ni uko intambara bayirwana. Ushobora gufata abasirikare 500 cyangwa 800 batayo, ukayitwara ku rugamba, ukagera ugatakaza n'abasirikare 10, ntunakureyo n'imbunda n'imwe, kandi batakaje abasirikare 10. Ntabwo bisobanuye ko uzasubira ku rugamba ku munsi ukurikiraho. N'uwarashwe ashobora kuraswa akagenda ukamutwara kwa muganga bakamuvura, akagaruka kongera ukamuha imbunda, agasubira akongera akaraswa kandi akongera akagaruka, agasubira bwa gatatu. Abo rero bacika intege n'abatari tayari kurwana. Igihe ubona casualties baba bari hariya bagenda, mwibwira ko baba barashwe rimwe cyangwa kabiri, cyangwa se mwibwira ko batabonye abandi bagenzi babo baraswa, none no bongere n'abajyeyo. Ibi rero abantu bakwiye kubyumva.
niba ugiye muri struggle ugomba kumenya ko ugomba gustragolinga ugashyiraho ingufu, ntagomba gucika intege. Wacika intege ari uko noneho utari ufite gahunda yawe yindi ugenda kuri gahunda y'undi. Nicyo nagusobanurira. Murakoze. urakoze cyane genero, aho rwose biranumvikanye cyane kuko ukoresheje n'ururimi rwumvikana cyane cyane kuri umusirikare, biranumvikana. ari nayo mpamvu bavuga ngo struggle iravuna. Reka twumve Dr. Emmanuel Hakizimana. Iki kibazo gikunda kugaruka mu bantu hirya no hino, ugasanga abantu bari frustré, baravuga bati ese amashyaka mubamo, ese politike mukora yaba ireba koko uko u Rwanda ruhagaze. Dr. Emmanuel Hakizimana, nzi neza ko ubikurikirana cyane kandi no mu nshingano zawe umaze n'igihe kirekire ukurikirana iby'iyi politike. Hari icyo ushimangira kuri icyo gisubizo cya mugenzi wacu General Kayumba Nyamwasa? Urakoze Serge. Nibyo koko abantu barabyibaza. Mugenzi wanjye Kayumba Nyamwasa ngira ngo maze kuvuga ibintu bikomeye byinshi kandi bireba abanyarwanda. Nagira ngo mwunganire ku byerekeye abanyamahanga. Kenshi na kenshi abanyarwanda barabeshywa, bakabona Perezida Kagame ahora mu ndege, hari mu ngendo, bakaza bavuga yuko ngo akunzwe hirya no hino, ko iyo ageze mu mahanga abantu bashika. Ubwo aba yanazanye abo akuye nyine mu Rwanda muri za Rwanda Day. Abanyarwanda bagomba kumenya yuko ibyo byose ari ikinyoma. Nk'uko bavugaga utese abantu ko bashobora gucika intege, nagira ngo babwire yuko uko ibintu bihagaze ubu ngubu ntaho bihuriye n'uko byari bihagaze mu myaka 10 ishize. Nta naho bihuriye mbese nuko byari bihagaze mu myaka 5. Ibintu bigenda bijya imbere. Ndabaho urugero ku byerekeye nyine abanyamahanga. Muri iki gihe iyo Kagame asohotse akaza hano muri Canada, akajya i Burayi, akajya muri Amerika, muri ibi bihugu bigendera kuri demokarasi, kandi kera byigeze no kuba inshuti z'u Rwanda ku butegetsi bwiwe. Nagira ngo babwire yuko nta n'umumeya ugitinyuka ukifuza guhagararana nawe ngo bifotozanye. Kandi usubiye inyuma nko mu myaka 10 ishize, wasanga hari benshi rwose ugiye kureba no binyamakuru wabonaga koko abantu bamwishimiye. Ariko kubera ubuvugizi, kubera ibintu bya diplomasi, kubera ibikorwa byo kumenyekanisha ububi bw'ubutegetsi bwo mu Rwanda, abantu hirya no hino bagiye bakora, barimo ihuriro nyine kuva aho rivukiye. Abo ngubu tukaba turi kumwe na bagenzi bacu dufite P5, harimo abo muri societe civile. Abo bantu bakoze akazi gakomeye ku buryo ubu ngubu Kagame ntashobora kujya hanze ngo abeshye ngo afite ngo mu Rwanda hari demokarasi, mu Rwanda ngo hari ngo ibintu byiza cyane by'amajyambere. Abantu baramumenye hirya no hino. Ibyo byose rero bikerekana ko nta n'uwari ukwiye gucika intege kuko ibintu bigenda bijya imbere. Ikindi nagira ngo unyemerere Serge ngaruke gatoya kuri iri jambo Kagame yavugiye kwa gatanu mu Ruhango, kuko numva ariteye isoni, numvise rimbabaje cyane kubera ibintu byinshi. Icya mbere bavuga yuko aya matora azatwara amafaranga y'u Rwanda ageze kuri miliyari 5 na miliyoni 500. Aya mafaranga akaba agiye gutangwa kandi amatora yararangiye nk'uko abivuga. Ibyo bintu urumva bihwitse ku muntu w'umukuru w'igihugu. Ayo mafaranga agiye ate? Nahoze ndeba amafaranga agenerwa ashobora kujya kubyerekeye kubaka nk'amashuri. Ndeba nk'amafaranga yatanzwe kubakwa ikigo cy'amashuri kiri ku Gisagara, bavuga yuko byatwaye amafaranga y'u Rwanda miliyoni 190, kandi icyo kigo kirimo ibyumba by'amashuri 6, amashuri abanza birimo ibyumba 2 by'amashuri y'incuke, birimo ubwiherero 14 n'isomero n'ibiro by'ubuyobozi n'igikoni cyo gutekeramo. Iyo ufashe rero aya mafaranga agiye kugenda mu matora,
ukagereranya n'aya ngaya yubaka ibigo by'amashuri nk'aya ngaya, usanga ayo mafaranga yo mu matora ashobora kubaka ibigo 28 by'amashuri. Kandi tuzi neza yuko ubu ngubu hari abana bakicara ku makoro. Ejo bundi nasoze nsoma ibinyamakuru muri iki gice cy'amajyaruguru mu ntara y'uburengerazuba, hari abana bakiga bicara ku makoro, n'abafite amashuri abana biga bicaye mu cyumba kimwe, hari abana 70. Abana bakicara ku ntebe ari 5, kandi iyo ntebe yagombaga kwicarwaho n'abana 3. Ariko none umuntu atubwiye ati iby'amatora byararangiye, ariko ngiye kugasipiya, ngiye gutagaguza izi miliyari 5 na miliyoni 500 by'amanyarwanda, ntacyo nishingiye kuri ibyo byose. Icya kabiri, murebe igihe agiye gutakaza, gutuma abantu batakaza. Ubu ngubu abantu muri ukungo kwiyamamaza, ntazi n'impamvu ajya kwiyamamaza kandi ari we wenyine. Abantu bateshwa imirimo nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, bagateshwa akazi. Ubu ngubu bizamara hafi ukwezi, ibi byumweru byose bisigaye, abantu bari muri ibyo ngibyo, nta kazi bakora, nta mushahara w'umuntu w'umuhinzi aba ari mu murima we. Ibyo byose kandi umuntu azi ko byarangiye. Ikindi, aba bantu bavuga yuko ngo bemerewe noneho ngo kujya nk'abakandida bigenga, nako ntabwo ari bose bigenga. Iyi Green Party na Mpayimana Philippe na Frank Habineza nyine wa perezida wa Green Party, aba bantu bagiye mu matora gukora iki? Ibi byo sagasuzuguro. Kuvuga ngo ni muze mumperekeze, byararangiye, muze mupfe kujya hariya gusa, abantu mutangwe babone nk'abantu baje gutanga urwenya, kandi ibintu byararangiye. Aba bantu igihe cyabo kirimo gupfira iki? Ikindi, ubu ngubu inzego hirya no hino z'ubuyobozi zigiye kujya mu bintu byo kwitesha agaciro, kandi ibintu byararangiye. Nanahera usibye no kuba zigiye kujyamo mu matora azaza, deja mpereye kuri komisiyo y'amatora. Murabona ukuntu komisiyo y'amatora yitesheje agaciro, ijya gushaka gutekinika mugani, kandi izi neza yuko ibintu byarangiye. Abantu bakagenda gushaka ibintu, impamvu zidashoboka, bavuga yuko ngo Diane Rwigara na mwene data Gilbert basinyishije ngo abantu batabaho, kugira ngo gusa bashobore kubashyira ku ruhande, kuko bo bavuga ukuri. Ubundi hari n'ukuntu nabonye itangazo rya komisiyo y'amatora ryo mu Cyongereza, hari ahantu ritandukanye n'itangazo bashyize hanze mu Kinyarwanda. Iryo mu Cyongereza baravuga ngo kuba ngo abo bakandida barasinyishije ngo abantu, ngo barashyize ku rutonde abantu ngo bitabye Imana, ngo umuntu yakwibaza ku byerekeye ubunyangamugabo bwabo. Ariko ibyo ngibyo ntabwo babishyize mu itangazo y'Ikinyarwanda. Kubera iki? Kubera yuko bashakaga kubatesha agaciro imbere y'amahanga, abanyamahanga banyine ari bo bazasoma iryo tangazo. Ibyo bintu byose kuki abantu bagomba kubikora kandi ibintu byararangiye? Ubu ngubu inzego z'umutekano zigiye kwijandika mu byerekeye guhohotera abantu, bamwe bitwa yuko ngo batoye Mpayimana Philippe na Frank Habineza. Abantu bakubitwe, abantu bafungwe, abantu bagirirwe nabi, kandi ibintu byararangiye. Serge, ibi bintu numva ari ubukozasoni. Niyo nayo mpamvu nyine tugomba gukomeza gukangurira abanyarwanda gukora uko bashoboye kose ubutegetsi bumeze gutya bukavaho. Murakoze Serge. Urakoze cyane Dr. Emmanuel Hakizimana. Nibyo koko, kandi uko bivuga niko birimo kugenda. Ejo nibwo nabonaga conference de presse cyangwa ikiganiro n'abanyamakuru cya Diane Shima Rwigara, aho yavugaga ko bamwe mu bamufashije ngo bashyirwaho iterabwoba ko bazaregwa ko batera amagrenade. Ibi bikanyibutsa igihe General Kayumba wahungaga
ndabyibuka amagrenade bavugaga wateraga uri muri afurika y'epfo, ugasanga ikinamico ni rimwe ntabwo bitangaje. Abandi nabo bati tuzabashakira ibindi byaha bitandukanye tuzabarega. Iri terabwoba ari naryo nahita nshimangira icyegeranyo cya Amnesty International cyagaragaje ko mu Rwanda hari ikintu cy'ubwoba. Genero, ubu bwoba buri mu Rwanda, buri mu banyarwanda, ntabwo ubona ko aribwo bwaba butuma n'abanyarwanda binangira kugira ngo participation ya buri wese igaragare, binangira kuko bavuga bati ubutegetsi bufite ubukana, ubutegetsi burica, ubutegetsi burahohotera, ubutegetsi bufite mekanisme zose zishoboka zo kugirira nabi umunyarwanda. Ubitekerezaho iki General Kayumba? Urakoze. Icyo mbitekerezaho ni uko uba abanyarwanda bari mu gihugu ubwoba bafite ntabwo ari ubwoba bushingiye ku busa, ni ubwoba bushingiye ku kuri. Ukuri ni ukuhe? Ukuri ni uko babona bagenzi babo bapfa, abandi baregiswa, abandi barafunze, abandi barahohoterwa ku buryo bwinshi. Ariko icyo navuga, guhindura ubutegetsi bwose aho buva bakagira ubutegetsi bubi, buriya bugira ibitambo bigomba kubaho, abantu bagahaguruka bakarwanya ubwo butegetsi, kandi babikora mu nzira nyinshi. Natwe turi aha ngaha badukatiye imyaka sinzi n'ingahe, buri munsi bashakisha abagomba kujya kwica abantu mu Bubiligi n'aho muri n'ahandi hose. Ibyo byose turabizi, ariko rero ababyegereyeho bo koko birabaremereye. Ariko nashaka kukubwira ngo buriya biriya byose bikorwa ni uburyo bumwe bwo ubutegetsi ubwabo bujya mu kintu cyitwa self destruction, cyangwa aho despotism bavuga ngo ikoramboringa under its own weight. Icyo bivuze ni ukuvuga ngo korwa by'ubutegetsi bubi bw'igitugu bwo ubwabwo bufasha mu kwisenya ku buryo buzanavaho ababukoreraga bakaburwanya. Nk'urugero, niba ufite inkeragutabara, kuko njye ndiyo nkiri chief of staff, twari dufite abasirikare hafi 60,000, ariko tumaze gukuramwo no mu gisirikare icyo gihe ndibwira ko haramaze kuvamwo hafi abandi bageraga nko ku 10,000. Kandi mutekereze, ubu jyewe mvayo nduvamwo hasigaye imyaka 10 hafi n'5-6. Buri mwaka niko bagenda bashyira hanze. Muri abo bashyira hanze, abenshi muri bo nabo baba barabeshyeye, bakavuga bati uyu nguyu avugana na Bakayumba, uyu nguyu kera yabaga mu basirikare yenda babanaga na Bakayumba na Bakaregeya n'abandi na Barusagara na Bato mu bintu nk'ibyo. Ubu akagenda abandi babakuramo kubera yuko yenda bashobora kuvuga bati uyu nguyu ubutegetsi buriho ntabwo abubona neza, agomba kuba atabyumva neza. Abandi babakuraho kubera yuko ashobora kuba yanarwaye bakamuvana mu gisirikare. Abandi ashobora kumuvanamo yenda kubera yuko yenda yarasiwe yakomerekeye na za Darfur cyangwa no ku rugamba na za Kitona n'ahandi. Ariko impamvu baba bavuye no muri icyo gisirikare, yamenye impamvu nziza cyangwa impamvu mbi yenda yari naguturutseho, igihe ugeze hanze bafashwe bati kandi bavuga ko barwaniye igihugu, ubwo ni inkeragutabara zarazigenda amajoro yose. Abo bari aho ubu ngubu inkeragutabara ziruta igisirikare kiriho mu gihugu, bagomba kuba yenda bungu bikujya inshuro 2 cyangwa 3, kuko igisirikare kigize kuba kinini cyane mu ntambara za Kongo. Ubu rero abenshi bamaze gusohoka, niba bungu basigaye nk'ibintu 30 biri muri service. Ndashaka kubaza, iriya corruption ya Kagame wibwira ko abo bose izabageraho akabasatisfyinga bose bakuva mu mutima wabo ko bishimye? Abo baraho. Fata igihugu cyose bacujijemo daso yirwe kwita abantu, yirwa yiba, yirwa yica abantu. Abo baraho nta wundi mwuga bakora, nta n'akazi bafitiye igihugu uretse gukandamiza abaturage. Abo baraho bari hanze, abaturage ntibabashaka, daso nayo ibona abaturage ikabona nk'ikibazo. Kwitiro bari abana birirwa ngo mu nganda babigisha igisirikare babasohora baragira bati bariya bose ntabwo azabonera akazi, kuko igihugu ubu ngubu ntabwo kigira private sector ishobora kuba yaha n'abo abantu akazi.
ibintu byose ni Enore Gake ni business ze na Crystal Venture n'umuryango we. Abo bandi bose nta kazi bazabona. Ndibwira ko mufite abavandimwe cyangwa mufite inshuti muzabaza abana bava muri za university mu Rwanda bakora iki bakora he. Ese ubwo butegetsi bose bazakomeza kubishyigikira. Maze rero igihe kizagera ibintu bizaturika. Ndashaka guha urugero. Igihe ubona Diane akoresha ziriya nama ziriya no gukoresha na ziriya press conference, ukari abantu baza kumushyigikira mubona bafite nk'imyaka ingahe? Igihe ubona bafite imyaka nk'ingahe? Ni abantu muri bari mu kigero cye nabo bababaye. Maze rero igihe ufite ubutegetsi bushingiye kuri patronage, ni ukuvuga ngo ushingiye kuri patronage ngo kana kuzamuha akazi cyangwa uzamuha amafaranga cyangwa uzamubwira ngo ajye kwica runaka atwara ibye ngo nibyo bizamutunga, ibyo bintu bizahinduka. Icyo bisaba rero ni iki? Abumva icyo opposition ikora batarimo kucyumva, nuko tukangurira abantu kumva uburenganzira bwabo. Iradiyo itabuka Serge uhoraho buri munsi mu Rwanda barayumva, njye mvugana nabo. N'igihe utakoze barabaza bati ko tutayumvise byagenze gute? Ntabwo abantu bashaka gukora ikintu utabakanguye. Ikintu cyitwa mobilization ni ngombwa, ugomba gusobanurira abantu no kubereka ko bagomba gutinyuka. Ariko n'ubutegetsi nabwo bwabwo buzadufasha, kuko despotism igifasha igihe igatinda buryo bwayo irakora pusinga. Bira byose ibyo yubaka biriya byose ntabwo bashobora kubisustaininga, kuko bishingiye kuri ku kababaro, bishingiye ku kinyoma, bishingiye kuri za intrigue, kandi bishingiye mu gutuma abanyarwanda ubwabo batumvikana. Biriya rero by'abantu baba babona reka batera ubwoba, ukabona imbunda ukagira gute, ibyo byo umunsi umwe biriya byose bizahinduka kandi uzamenya nuko byagenze. Kuko igihe bakubwira uti abantu baratinya, nicyo warumbajije, none se ugutinya aragukunda? Umuntu yaba agutinya akagukunda? Ugutinya abakwanga batagushaka. None niba abanyarwanda bose bafite ubwoba batinya, nuko ubutegetsi buri batabukunda. Iyo baza ko babukunda ntibakagize ubwoba, bakabubwije ukuri, bakabubwira ati ibingibi ntibigenda. Ko bari batabubwira nuko babwanga. Igihe nikigera buriya bazabwigobotora, kuko ni nka bya bindi ngo urukanka ku mugabo kera ukamumara ubwoba. Birwa birukaho, ariko buriya bazabamara ubwoba. Nimushaka muraza kubibona muri za raporo z'abazungu bandika za Human Rights Watch, bakubwira ati kanaka baragiye, bajya kujya kumusanga ku butaka bwe aranga, baragenda baramufunga, n'ubu yaranze. Igihe ubona mwene data avuga nka biriya, buriya ni ibyo ngibyo. Ubona Diana avuga biriya ni nka biriya. Igihe rero kizagera ubutegetsi ubwabwo buzaseduka, ariko tugomba kubufasha no kugira ngo dufashe abanyarwanda no kugira ngo batinyuke. Murakoze. Urakoze cyane General. Experience yawe nkeka ko yanafasha abanyarwanda kumva uburyo struggle igenda. Iyo tuvuga tuti abanyarwanda bafite ubwoba, kandi ubwoba bufite ishingiro, baricwa ku manywa y'ihangu, uwitwa ko akunzwe 100% arigamba tuzahita tubarasa ku manywa y'ihangu, kandi bakaraswa kandi bakicwa, arasenyera bamwe aranyaga abandi. Ibyo birakorwa ku mugaragaro. Ejo hashize nibwo yabwiraga abana hari igabiro, ababwira ati turacyafite umubare mukeya mu gisirikare, kandi umaze kutubwira umubare w'abasirikare n'izo inkeragutabara na za daso n'abandi bose, iyo mitwe yose y'abicanyi agenda yubaka mu gihugu cy'u Rwanda. Ubundi akabwira abo bana ati umubare uracyari mutoya. Arababwira ati nimunshakire Kalashnikov AK47 mbere ku buryo nayikoreshaga ngenda ngo twishakire inzira. Ugasubira inyuma ukavuga uti ese uru Rwanda rurava he, uru Rwanda ruragana he? Impamvu navuze ni experience yawe rero muri struggle ifite byinshi yadufashaho. Turasabwa iki General Kayumba? Turasabwa iki nk'umunyarwanda? Participation ya buri munyarwanda, yaba ufite ubwoba uri mu Rwanda, uri mu Ruhengeri, yaba uri muri Amerika, uri Buraya, Canada, Australia, iyo participation dusaba umunyarwanda ni iyihe Afande Kayumba? Urakoze Serge. Icyambere buriya ni igikomeye cyane buriya muri struggle ni kwemera sacrifice. Sacrifice ni kwemera kwitanga, ugomba no kumenya kwitanga, ukamenya ko ushobora gutanga umwanya wawe, ushobora gutanga aho uri hakumereye neza, iyo comfort ukayivamo,
ushobora kumenya ko ushobora gutanga amafaranga yo kugira ngo afashe n'abakorera ibyo ngibyo, ariko noneho ikinakomeye cyane ugomba kumenya ko ushobora no gutanga n'ubuzima bwawe. Nabikunyuriyemo mbere, reka nongere mbisubiremo. N'igihe ugiye ku rugamba, ushobora kujya ku rugamba ukajyana abasirikare, wagira abasirikare bakaraswa, ntabwo bisobanuye ngo uwabaye casualty uyu munsi nyuma y'amezi 2 ntabwo azagaruka ku rugamba, arakira akaba yaravunitse n'igufwa ye, akongera akagaruka agasubira ku rugamba. Ikibazo rero gikomeye cyane ni ukumenya kwitanga muri ubwo buryo, bwo kumenya ko ushobora gutanga ubuzima, ushobora gutanga comfort yawe uko ubayeho neza, ushobora gutanga n'umwanya wawe. Igihe abanyarwanda byose babyemeye, ibintu bizashoboka. Ariko cyo nakubwiraga kandi nshaka kugira ngo nsubiremo, ubutegetsi buriho nabwo kugira ngo ushobore gusavayivinga bizabidufashamo, kubera yuko ibyo nakubwira ibyo yubaka avuga ngo abantu baracyari bakeya. Mu mwaka w'1993 irangira 1994, interahamwe zari hariya mu Rwanda ntabwo zari hasi 100,000, ashobora kuba ari 100,000. Ukajya tugera ku musozi ukajya kubona uko umusozi wuzuye interahamwe. Suko bari barabuze imbunda, suko bari barabuze n'umujinya w'ibyo bumvaga banarwanira icyo gihe, ariko byarahindutse bibi bindi. Nabo bariya barimo kuruganiza bariya arabazana kubera yuko bibwira ngo bazabona akazi, bibwira ngo bazagira ubuzima bwiza kurusha ubwo bari barimo, kandi ibyo ntazabona hari kura, kuko aracuranwa nabo. Nibyo Dr. Hakizimana yakubwiraga, atari kugira ngo yubake amashuri, yubake ibiki, ariyiba ahubwo amafaranga arayatwara no kuyasesagura, nayo gufasha abangabo ntayazabona. Ntabwo bazabanyinitse imitsi yabo ngo agende yinyitse ngo bazamwenere igihe cyose. Maze rero urambwira uti abanyarwanda kugira ngo bazatinyuke birasaba iki? Ni iki cyo nkubwiye? Kwemera, kwitanga, bagahaguruka bakamenya ko ibyo byose byo nkubwiye ari ibintu bishoboka kugira ngo abantu batsinde.